inama munkurikiye none ahangaha uramutse ukoresha iyo telefone yawe neza internet ukayikoresha neza wabona amafaranga cyambere ni graphic design ni graphic design yes shobora kubona watari ubwambere wumvishe iri jambo graphic design ndetse ukaba waramaze kumenya yuko abantu bazi graphic design bakoreye amafaranga menshi yego nago wibeshye umuntu uzi graphic design ashobora gukora amafaranga menshi bitewe nuko ari ubumenyi bwagufasha ndetse bukabwa guhindurira ubuzima ariko ushobora kuba wibaza ukuntu wamenya ubumenyi cyangwa se ukuntu wakiga graphic design ukabona ntaho wamenera cyangwa se ukabona ntaho wabihera wenda se kubera ko bisaba ubumenyi bwinshi kuri computer cyangwa se kubona amafaranga wabona yo kubyishyura ariko se muri ako kanya urimo byagucanze aho niho mpita nzira muri iyi video ngiye gukwereka uburyo ki wakiga graphic design bitagusabye igihe kirekire ndetse nta n'ubumenyi buhambaye bwo mu mashuri icyo bigusaba gusa ari ukuba ufite telefone yawe na internet cyangwa se na computer yawe mbere yuko dutangira rero niba rugambiro ugeze ahangaha ntuge ndakoze subscribe ujye muri comment umbwire n'ikindi nazagusobanurira muri video yacu ubuta ndetse niwagirwe gukora share na like kugira ngo n'inshuti zawe zibashe kubona ubumenyi ntubwererane maze nawe utangire ukore amafaranga nk'abandi bose kandi nta kiguzi bigusabye nta gishoro nta n'ubumenyi buhambaye bigusabye ndetse nta n'igihe kirekire kubera ko turajya kurangiza no video nawe ubashe kuba wakikorera graphic design yawe ushakiye ariyo yose yaba ibyapa byaba invitation z'ubukwe yaba ama save the date icyo ari cyo cyose ubona bakoresha muri graphic design nko muri Photoshop muri Adobe Illustrator ariho hose bakoresha graphic nawe ushobora kuba wayikorera wifashishije ubu buryo ngiye kukwereka kuko ni uburyo buraba butagusaba igishoro ndetse bitanagoye kuba wabikora kuko nta bumenyi buhambaye bisaba urayituza ufungure browser a Chrome cyangwa se indi browser ukoresha utuza hano wandike mu poster my world gutya bifatanye wangiza ukande enter numero ukanda internet ifunguka urahita ubona ngaha postermyworld.com ariyo yanditseho easy promotion graphics video and emails ukande hano ukandeho urangiza urahita ifunguka imeze gutya nimara gufunguka imeze gutya ushobora kuba wasachinga template ahangaha template ushaka gukoresha ikintu runaka cyacyo cyose cyangwa se ukazana muri login or sign up iyo usanzwe ufite umuyuza utukomeza hano ugakora kuri login iyo nta muyuza usanzwe ufitemo kuri iyi platform ya post my world utuzana kuri sign up bimaze ukanda kuri sign up urabona wakubwira create an account continue with the Google n'ibindi ushobora gukanda hano kuri continue with the Google ni kuzuzamo ibyo bagusaba ariko kuko njye nsanzwe mfitemo account ndetse nkanda hano kuri login ndangiza mfite nkomeza aha ngaha nkandi kuri continue with the Google nimara kwakanda ndategereza ize aha ngaha itunzanira email yanjye nsanzwe nkoresha nimara ubundi buriyo mfite nkandaho nimara gukanda kuri email itifunguka imeze gutya igahita inyereka ibyo mperuka recent ibyo mperuka kuba narasachinze cyangwa se ibyo mperuka kuba narakoresheje mu hano ama template iyo ntacyo nshaka kuba nakeditingamo ndahita nzanga kuri search for a template nsachingemo indi template nshyashya ushobora kuba wenda reka dusachinge wedding invitation warangiza ugatukanda kuri kano kantu ka search iyo ukanze kuri kano ka search barakwereka bahita bakwereka ama template yose ashoboka urabona ko hano batweretse ko hari template 28,500 na 510 by'ama template ari free ushobora kuba wakoresha ya wedding invitation ukaba wakoresha uyediting uramanuka hano hasi kugira ngo wenda se urebemo iyo ushaka cyangwa uyibona wakoresha izi zose ushobora kuzikoresha urebamo iyo washimye cyangwa se ubona yagukorera urugero reka dufate nk'i
nkingiye iyo maze kuyikanze ifunguka gutya warangiza kakanda hano kuri edit design iyo maze kukanda kuri edit design urategereza ikaza urabona ko yose ibimaze kuza nubwo ngo iyi niyo template cyangwa se niyo ugiye ku editinga ushobora kuba wahinduramo ibintu byose ko biranga ushaka kwinjiraho save the date niba adashaka kuyiba yanditse gutya cyangwa se ushaka kuyihindura ushaka wahindura iyi foto ugashyiraho iyawe ushaka kwandura amazina icyo aricyo cyose kiriho hano wagihindura duhere wenda kuri save the date reka tube twahindura wenda font iyo ikanzeho urabona bakwereka styles harimo font harimo style bold italic underline harimo size ukashobora kuyongera cyangwa ukayigabanya harimo na color ukashobora kugabanya color yawe n'ibintu byinshi hano wasobagenda ureba bitewe n'ibyo ushaka guhindura reka duhindure font warangiza ukaza urabanza ugaselectinga hano ijambo ushaka guhindura warangiza ugahita uza hano kuri font nabona bakwereka amafonti menshi atandukanye ukaza hano ukareba iyo ushaka guselectinga ndeka dufatingiye iyo umaze kwiselectinga ugaruka hano inyuma ukongera ukagaruka muri edit wenda ugakureka dukuremo ino style ya bold nabonaga bifite font nini cyane warangizaga ushaka kugira ngo bigabanuke gutyo urabona ko biri ku mirongo ibiri wenda ushaka kujya ku murongo umwe nuko size ari nini katugabanya size okay urabona ko gutya igiyeho warangiza ukaza hano ukaba wahindura color kandi hano kuri color ukaba selecting angaha iyo ushaka ukajyana aho ushaka ukadufatingi iyo umaze guselectinga color iyi foto ushobora kuba wayisiba cyangwa se ukaba wayihindura ugashyiraho indi wiklikaho hano warangiza ugahita uza hano kuri replace ujye kuri replacinga ifoto ushobora kuza hano muri my upload cyangwa se ukaza hano muri export explore from media nyine mu byo urafite mu mashini yawe cyangwa muri telefone yawe ukanzeho hano abona bakujyana mu mafoto usanzwe ufitemo ushobora kuba wafata imwe muri izi ngizi cyangwa se ukaduselectinga nk'iyingiyi ugahita uza hano ukaza no add selected iyo umaze kuyadingamo hano uhita hano ukanda kuri apply ukanze kuri apply urabona ko ihita ijyamo yasimbuye ya yindi warangiza ukaza hano ukaba wahindura amazina selecting wenda uyu witwaga Marlo reka tumwite wenda Paul tumwite Paul tuze na hano kuri Tatiana nawe tumwite wenda Paul na Jackie iyo ushaka na uraza ukaba wahindura color ukadufate iriya color wenda kugira dukoreshe color zitavangavanze cyane tukiriho iyi ngiyi waza hano ukaba wahindura aya magambo ushaka wayahindura ukaba wayashyira no mu kinyarwanda byose biremewe ukaza hano ukaba wakandika uti wenda buzaba tariki ya naho ushaka wahindura color naho ushaka wahindura color hano ugashyiramo wenda kureka tuyereka ari umukara yego ugomba no kugerageza gukora utuntu dusa neza dufinyoye ukaba waza hano wenda itariki akaba arizo uhinduramo ukazi hereza nk'iriya color twe turi gukoresha ruguru tariki n'umwaka ukawuhindura hano ukawushyiraho 2025 nayo ukawayihereza kala kuriya iminsi ushaka n'ibyo ushaka wagenda ubihindura noneho hano ukawashyiraho aho buzabera
ushaka hindura kama hindura font ka hindura font yanu karemo yushaka yari yose washireho yose cyaho kireba hano font kazanga ushaka hindura size wagabanya size yayo wamara kugabanya size ushaka nayo wahindura kala ugashiraho yengiyi cyakusana zirazo hejuru nibi byose ushaka urabihindura iyo umaze rero kugira byose ibyo washaka guhindura byose ubona birangiye ibyo washaka kugitinga byose ubona byarangiye wahita uzahangaha kuri download kanda hano kuri download ugategereza urabona ko izaho iriya watermark ya aryo bakwereka ku downloading iri basic image ushaka kuba wakishyura kugira ngo ujye ubona wenda se nka document zitariho watermark cyangwa se ikirango cya post my wall raza hano kimara kugana kuri download kitukuzana ahangaha wanze ugatukanda hano download now ugategereza hano ugasavinga saving successfully ubona ugategereza ahangaha ku ifoto ikreya cyangwa se iyi downloading imaze kuyidownloadinga hano urabona ko bakwereka ngo upgrade to premium hano ku upgrading to premium no kugira ngo ujye ubona wenda se nk'amafoto cyangwa se video uzajya ukoreramo editinze zijye ziza zitariho watermark ya post my world cyangwa se atari ikirango cy'uko iyo foto cyangwa iyo video yakorewe muri post my world cyane cyane nk'ama video iyo ukoreyemo nka animation zikunda kuza ziriho ikirango cya post my world rero iyo udashaka ko ibyo birango bizajya bizaho uraza ahangaha ukapgradinga hano ushobora kwishyura ukwezi cyangwa umwaka haba hariho ibiciro bitandukanye ubona ko iri free yo ni iriya turi gukoresha iyo aba ari zero anga premium amadolari 9 ku kwezi ushaka kukanda hano ugashyiramo ikarita yawe kwishyura cyangwa se premium plus amadolari 29 ku kwezi ugashyikanda hano hose urabona ko haba hagiye harimo ibyo ubona nka services zigiye zitandukanye uko angaha urabona ko ibyo ubona n'ibiri hano n'ibiranga biba bigiye bitandukanye binarushanya agaciro twereka tukoreshe iri free ko nayo irakora nta kibazo uraza hano urebe ya foto yawe amaze kudownloadinga ifunguye ukareba urasanga yaje imeze neza urabona ko izaho kakantu ka postmyworld.com ariko ushaka ko kano kantu katazaho nabikweretse ushobora kujya muri premium cyangwa se ukaba wowe wana cropping nyine ugakata nk'ifoto ukayikatira mu hantu haruguru ukaza hasi cyane urabona ko ntacyo kaba kari bwa affect ku ifoto yawe cyangwa kuri design wakoze ugiye gukora nka design yindi isanzwe ushobora gufata ibyo ukeneye ukabyegeza hejuru ho gatoya asa nk'ubyegeje ruguru kugira ngo uze kubona usige umwanya waza gukata kano kantu nkikazeho ka logo yawo so guys nibyo ngibyo unawe umaze kubona uburyo ushobora kuba wakoramo graphic design yawe nta bumenyi cyangwa se amafaranga bigusabye ndetse bitagutwaye n'igihe kirekire ibi ngibi nakoreye mu mashini no kugira mu bibone neza kuko no kuri telefone nkuko nabikoze no kuri telefone ushobora kuba wabikoreraho kandi bikaza bimeze neza so niba wakunze iyi video ntugende udakoze subscribe ndetse ulikinga ino video ukore share wisharinge n'abandi ugiye no muri comment utubwire ikindi ubona twaza gufashaho ubutaha cyangwa se icyo utabashije kumva neza udusobanuze tugusobanurire so murakoze cyane tuzahure muri video yacu ubutaha ciao.